Hagati ya ekipe ya Gorilla na ekipe ya Rayon Sport. Ikintu na 1/2 ubanza mu mikino y'igikombe cy'Amahoro. Umupira urenga hariya, ariko umusifuzi aravuga ati: "Ahubwo mwakoze amakosa." Ni coup franc ya ekipe ya Gorilla. Ninde ugiye kwiconga hariya? Inkingi yankingirije ahangaha, ninde ugiye kuyiconga? Attention, reka turebe. Akayezu Jean Bosco, niba muruzi neza, hakurya mu ruhande rw'iburyo, bikaba mu ruhande rw'ibumoso rwa Rayon. Attention, coup franc Gorilla. Hano hari umuntu uzi gutsindisha umutwe bya bibinde, yagaranye na Frank Zamuro. Gorilla, Gorilla, Roger Bobo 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 Zamuro. Coup franc nziza iturutse mu ruhande rw'iburyo, umupira uza ku ipoto ya kabiri, igonga n'umutwe awusubiza ku ipoto ya mbere hariya hirya gatoya, gonga n'umutwe usukuye neza, free header. Gorilla cyanyoye. Gorilla, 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 Gorilla! Kanamugire Roger aravuga ati: "Nibyo, twarabanye, mwarandekuye, ariko aho ndi ngombe mbereke ko nanjye nari mfite iyo nagombaga gutanga." Défense y'ikipe ya Rayon Sport rwose ntabwo wabaniye umunyezamu Kwizera Olivier. Umupira bawupasanya n'imitwe mu rugo rw'amahina rw'ikipe ya Rayon Sport, nawukuraho, birangira Kanamugire Roger asuhuza ab'Inyanza, asuhuza abafana ba Rayon Sport, ababwira ati: "Turacyari kumwe, turacyari kumwe mu marushanwa atandukanye." Gorilla 1, Rayon 0. Bisabye iminota 9 yonyine, ikipe ya Rayon Sport bakayisuhuza, bayifuriza umugoroba mwiza. Rekuramo umutwe mwiza cyane, abadefanseri ba Rayon Bapasanyije sinzi aho bari bari. Ibaze icyo kintu. Gorilla ipasanyije imitwe. Umupira uturutse muri coup franc mu ruhande rw'iburyo, uza ku mutwe wa mbere ku ipoto ya mbere hano, akoresheje umutwe pasa Roger nawe wari uhagaze ku ipoto ya kabiri, ahita atsindisha umutwe igitego ahagaze wenyine. Ntumbaze ahantu abadefanseri bari bari, bameze nk'abari muri pique-nique rwose, bameze nk'abigiriye ku Rwesero cyangwa Igisenyi kwitemberera ku mazi. Mana yanjye! Nibyo. Rayon Sport rero bayitera igitego cya mbere, Gorilla 1, Rayon Sport 0. Uko bimeze, barapasa nyuma gatoya cyane kwa Obedi Umukiza, mwana wo mu Gakenyeri, arawuterura mu ruhande rw'iburyo vuba vuba. Attention, contrôle, Yves, Yves arakaroba neza cyane, aragoka, akora amakosa. Coup franc kipe ya Sport. Coup franc iri ahantu heza cyane ku bantu bazi ikibuga cy'umupira w'amaguru, kuri ka gaheto kaba neza aho urubuga rw'umunyezamu rurangirira, aho bahagarara abakinnyi bagenzi be bagiye gutera penaliti hagati muri match. Ka gace k'uruziga imbere yako gatoya Neza cyane. neza. Ubwo ni nka metero 21, kuko urubuga rw'umunyezamu ni 18, ubwo ni nka 21 uvuye ku izamu ririnzwe neza cyane n'umunyezamu wawe nayo Gadi. Bayigambanye neza, bayitsinda hano, bakajya kuruka banganya. Ninde mutezi wiyaminiye ahangaha imipira y'imiterekano? Ndi ku mwana wo mu Gatsata, ndebye ukuntu ateye mu kanya, najurira. Set pieces teka. Najurira Ninde wiyaminiye rwose. ku mipira y'imiterekano bagiye guha uyu mupira? Kuko aramutse awuteye neza ashobora kujyana aba Rayon kuruhuka igice cya mbere bamwenyura, yabivanga kandi bikaba ibindi. Coup franc kipe ya Sport iri ahantu heza cyane, atereka umupira yitonze. Umuvandimwe Bigirimana Bedi we na Richard bawuhagazeho, bose ni Abarundi. Reka turebe abashinga ntahe bigiye umupira hejuru y'Itanganyika. Yewega, yewega, yewega! Coup franc ikipe ya Rayon. Aba Rayon amatsiko ni menshi cyane. Izi ngizi kera yajyaga zitera Bigirimana ari muri Kiyovu no muri za Polisi, yajyaga zikaraga. Bahagaze ku mupira ari babiri bano Barundi, amatsiko ni menshi ku ba Rayon. Coup franc ikipe ya Sport iri ahantu heza cyane. Attention, tugana ku musozo w'igice cya mbere, bareba barishyura cyangwa biragenda gute? Attention, goal! Imoso isize ikimuri, tereka mu ncundura. Ndayishimiye, ndayishimiye, ndayishimiye Richard aravuga ati uko byagenda kose ni amahirwe agomba kugira, agomba gutanga ibyishimo i Nyanza, agomba gutanga ibyishimo mu Nzove, agomba gutanga ibyishimo ku bareba bose. Afata umupira ku moso ye nziza cyane, apima ama angle yose, aravuga ati ndakureba, ndakubona, rekura umupira mu rushundura. Aravuga ati reka tujye kuruhuka tunganya, ubundi igice cya kabiri gitange igisubizo ku mpande zombi. Rayon Sport 1, Gorilla 1. Yes, akaba ari nako bahise bajya kuruhuka bimeze rero, amakipe banganya igitego 1-1. Igitego cyiza, kufure y'inziramugozi, kufure y'inyenyeri eshanu, kufura kabisa mpuzamigabane, kufura nziza cyane kabisa, nka zimwe z'i Burayi, nka zimwe z'i Burayi. Akaba rero ari uko nguko bimeze nk'uko nabibabwiraga rero rwose, twihuse cyane na Rwanda Housing Authority, ibintu nk'ibyo ngibyo. Mperuka icyo gihe sinongeye kumenya aho. Reka babanze babazane icyo mu Rutsiro. Kibanza. Icyo mu Rutsiro nicyo Icyo mu ntekereza Rutsiro ko icyo mu Rutsiro byo ngo bimeze neza. Ntekereza ko kandi imihanda yabaye myiza n'ab'Ikarongi bajyayo. Attention, reka turebe, asiga umuntu Osman, ariko baramukurura, baramukurura. Buriya Umusifuzi Remy Victor yiyereka Abanyarwanda uwo ari we n'urwego rwe rw'imisifurire. Asumani asize umudefanseri bimwe byiza byiza, amwitendekaho amakabutura, arayakurura kwica. Ubundi ibi ngibi yari n'umudefanseri wa nyuma. Ashobora kuba ari red Aha card. ngaha niyo atanga umutuku, usibye no gusifura ikosa, byari no gushobora no kujyana n'ikarita y'umutuku, ariko umusifuzi akora icyo bita amororerwa, arizubaza, areba inyoni, aravuga ati umukino nukomeze. Yesu we! Arabaranshije mu buryo. Nta kubaransa guhari aha ngaha. Komiseri w'uyu mukino ndaza kumushaka. Ibyo ari byo byose, uyu musifuzi rwose nawe naza gusubiramo amashusho, sinangwa kuyasubiramo kuko ibyo akoze arabizi, nawe biramutera ikimwaro pe. Ye baba we! Attention, subiza umupira inyuma gatoya cyane. Minota 29 ishyira 30. Attention, gonga n'umutwe Youssou Diagne, gonga mu ruhande rw'iburyo, gundagurana na Richard, abashingana, gundagurana, ariko umupira kuraho neza cyane, ugaruka kwa Taichi, umupira kwa Tambwe, umupira kwa Taichi mu gice Didier pasha, abona abareyo cenga neza cyane. Attention, aratambuka neza cyane Abedi, extérieur d'ipe ya Modric, umupira mwiza cyane. Abedi uri mu rwego rwo hejuru, ufite forme z'ikinkweto, ariko tanga passe nabi cyane uwo bita Obedi, birangira akazi Bigirimana Abedi yarakoze yapfuye ubusa, kandi yarakinye neza cyane. Mu rundi Bigirimana Abedi ufite forme kabisa, ubona ko yagarutse mu bihe bye byiza cyane, yamanuye ikabutura yayigize ipantaro. Paul Sindi uri kwishyushya, mu kanya gatoya cyane barajyamo Samir. Ibyo nibyo ikipe ya Rayon Sport itekereza gukora impinduka. 84, 1-1 hagati y'ikipe ya Gorilla na Rayon Sport. Ubona ko ekipe yatsinzwe igitego muri ino minota bigoranye kuba yakishyura, kuko amakipe yombi yagiye mu mibare. Rayon Sport irabizi ko ifitemo avantage y'igitego cyo hanze, ibivuga ati umukino wo kwishyura niyo twanganya 0-0 tuba twagiye, cyane iyo twanganya 1-1 tuba dukomeza muri penaliti. Ubona hano muri tribune abanyacyubahiro batandukanye b'abanyamupira baba baje hano kureba umukino. Imikino y'igikombe cy'amahoro iri kugana ku musozo, kuko hasigaye imikino itatu, ni ukuvuga imikino ibiri yo kwishyura, yaba uwa APR na Etincelles, ndetse n'umukino Rayon Sport izakiramo Gorilla, hanyuma n'umukino wa nyuma. Ikarita y'umuhondo kuri Ndayishimiye Richard, ikarita y'umuhondo kuri Ndayishimiye Richard, hakaba hagiye kuba impinduka.